Amasaha aranjyanye, saa 4 nagombaga kuba ngeze ku kazi. Ndabona bukeye gusa. Ariko ubundi hari icyo ndi kwibaza, hari icyo ntari kumva, uretse hari icyo tutari kumvikana. Ubundi utekereza iki muri ino minsi utarava? Ku wa mbere uri hano ndakugaburira, ku wa kabiri ndakugaburira, ku wa gatatu, ku wa kane, icyumweru kigashira. Urabona njye mfite igihe cyo kukwitaho, kandi njye mfite abana nasize mu cyaro n'umugore, aho hose ngomba kubagarura. We igihe cyose mba nicaye aha ngaha ngomba kukugaburira. Utekereza iki? Nabuze akazi rwose. Iyo ukabuze uza gukambika. Natike inyura se ko ntayo mfite? Kuki utambwiye ko ariyo ubura, ukambwira ngo hari abantu wari utegereje ngo ushaka abahe, ngo harabu ibyo utegereje by'akazi n'ibihe, ntumbwire ko wabuze itike? Erega iwacu ni kure. Kuba kure, nta kure umuntu atagera. Mbabarira. Nta nubwo haba habuze n'amafaranga ku buryo umuntu adashobora kuvuga ngo yayabona ku buryo ushobora gutaha. Hera ndi kugufurira ukaba yavuze ngo wenda ejo najya gushaka akazi. Amaherezo yawe? Ubwo nimbona akazi wenda nzagenda. Nuramuka utakabonye nyine, nuramuka utakabonye, urumva byagenda gute? Ibi ngibi njye numva.